Isomo rya 15 mu gitabo cy'ubucuruzi rikaba ni rya 72 mu gitabo Umdatul Fiqh cya Ibn Qudam al-Maqdisi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala khayr khalqillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Nimo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira amahoro n'imigisha intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiwe n'abasangira ngendo be n'abazakomeza kugira ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko adushyira muri abo ngabo. Umwanditsi rahimahullah mu gukomeza gusobanura aya masomo aravuga ati: babu ihya'il mawati, umuryango wo kuzura ubutaka bwapfuye. Umuryango wo kuzura ubutaka bwapfuye. Uyu muryango ni umwe mu miryango ikenewe mu buzima bwa buri munsi, by'umwihariko mu bihugu binini cyangwa se aho abantu bafite amasambu manini cyangwa ahakiri amasambu adafite ba nyirayo. Aya masambu n'ubu butaka budafite ba nyirabwo, ubu ngubu nibwo butaka burengwa cyangwa se buvugwa muri uyu muryango kubera yuko ari bwo bugiye kuzurwa. Ubusanzwe ubutaka cyangwa se isi cyangwa ahantu muri Islam, ubuzima bwaho ni ibikorwa bihakorerwa. Iyo ahantu nta gikorwa kihakorerwa muri Islam, icyo gihe hitwa ko hapfuye. Nko kuba urugero ahantu haba hari ishyamba ry'inzitane, iryo shyamba rikaba riri aho ngaho kandi ari ahantu hari hakeneye guhingwa cyangwa se gukorerwa cyangwa se kubyazwa undi musaruro, ariko hakaba nta musaruro habyazwa, icyo gihe aho ngaho hashyirwa mu gace k'ubutaka bwapfuye. Hashobora kuba hatari ishyamba, hakaba hari urugero nk'urujage urusakabuye cyangwa hari ibihuru bidafite akamaro. Ibyo bihuru bidafite akamaro gafatika, ibyo ngibyo ubusanzwe aho hantu haba hitwa ko hapfuye. Aha hantu hitwa ko hapfuye muri Islam hagomba kuba hujuje byinshi mu mabwiriza ariyo umwanditsi rahimahullah kukubwira ngo babu ihya al-mawat, umuryango wo kuzura ubutaka bwapfuye. Ni nkaho yakakubwiye ngo muri uyu muryango ndibuze kukubwira amabwiriza n'amategeko arebana n'ubutaka bwitwa ko bwapfuye na wa wundi uzabuzura na nyirabwo nyuma yo kuzurwa. Aravuga rahimahullah, aravuga ngo wahiya al-ardu dathiratu allati la yu'rafu laha malikun, ati ubu ni ubutaka, ubu ni bwa butaka, ubutaka buba bwarapfuye ariko butazwi, hatazwi na nyirabwo. Ni ubutaka bwapfuye ariko na nyirabwo nawe atazwi. Naho buramutse bwarapfuye ariko nyirabwo azwi, icyo gihe ntago bwitwa ubutaka bwinjira muri uyu muryango kubera yuko bawufite nyirabwo. Ashobora gutegekwa kubuzura cyangwa se agategekwa kubuha ababuzura, ariko bukaguma ari ubwe kubera ko bwari bufite nyirabwo. Naho ubu ngubu tugiye kubona muri uyu muryango ni bwa bundi iyo umuntu amaze kubuzura arabutwara. Iyo umuntu amaze kubuzura arabutwara, nkuko tubibona muri hadithi ya Aisha radhiyallahu anha muri Bukhari, aho avuga ati: man a'mara ardan laysa laha malikuha laysa li ahadin fahuwa lahu, wa wundi wese uzazura ubutaka laysat li ahadin fahuwa ahqun, wa wundi wese uzazura ubutaka budafite nyirabwo ni uzabufiteho ukuri kurusha undi wari wese. Bityo iyo budafite nyirabwo nibwo buba ubwe, naho iyo bufite nyirabwo abagomba kumvikana na nyirabwo, kabone nubwo nyirabwo yaba afite ubutaka bunini cyane atabasha kubyaza umusaruro, icyo gihe icyo abasabwa n'amategeko amutegeka ni ukubuha abandi bakabubyaza umusaruro, igihe hari abashobora kububyaza umusaruro niba we atabishoboye kandi akaba nta mananiza afite, nk'uko twabibonye mu muryango wo kwatisha mu miryango yahise mu bijyanye n'ubuhinzi. Bityo iyo ubutaka bwangiritse bwapfuye kandi bukaba budafite nyirabwo, ubu ngubu umwanditsi rahimahullah aravuga ati: faman ahyaha malakaha, wa wundi wese uzabuzura azabugira ubwe, buzaba bubaye ubwe. Aha urugero ni nko mu butayu cyangwa se mu mashyamba cyangwa mu binani cyangwa se ahatari abantu, hatari hatigeze n'abantu hatatuwe. Iyo umuntu ageze ahantu hatatuwe hadafite ba nyiraho, ahangaha aba agomba gufata ubwo ashoboye gukoresha mu butaka bwaho ngaho. Ntago ari ukwicara ngo avuga ngo uriya musozi wose ni uwanjye, hanyuma ajye kwandikisha ibyangombwa by'uko ubutaka cyangwa se umusozi wose ari uwe, ariko igikorwa ashobora gukoreramo cyangwa se aho ashobora gukoresha kuri buriya butaka ngo bube wenda urugero ari hektari imwe cyangwa se munsi yayo cyangwa se ebyiri, mu gihe wa musozi ufite hektari urugero 50 cyangwa se 100. Ibi ngibi biba ari ikosa,
abagomba gufata ubwo ashoboye, hanyuma ubundi nabwo bukazafatwa na bagenzi be, hanyuma bose bakabubyaza umusaruro, kubera ko ubutaka bubereho kubyazwa umusaruro, ntabwo bubereho kuhunikwa. Ntabwo ubutaka buhunikwa, ahubwo bubereho kubyazwa umusaruro mu buryo butandukanye. Bwaba ari umusaruro w'ubuhinzi, bwaba ari umusaruro w'ubworozi, bwaba ari umusaruro w'ubwubatsi, bwaba ari umusaruro w'ibindi bitandukanye nk'imyidagaduro n'ibindi. Ibyo byose nibyo ubutaka bwagenewe. Ntabwo ubutaka bwagenewe ko umuntu aza ngo afate ibihuru atere imambo, avuga ati kuva ahangaha kugera hari aho amaso yanjye aherera hose n'ahanjye, hanyuma ntihazagire ukoraho n'undi nawaze atere ahandi, hanyuma abantu batatu baze bagabane igihugu cyangwa se bagabane agace, mu gihe abandi bose bari aho ngaho nta butaka bafite. Hanyuma rimwe na rimwe babe ntabatemerewe no kugira n'undi winjira muri bwa butaka bwabo, wajya gukora hati mundekere ubutaka, mundekere isambu, munyihorere, mundeke, hari igihe bizangirira akamaro. Ibi ngibi muri Islam ntabwo byemewe. Wa wundi wese ufite ubutaka abagomba kubyaza umusaruro, nk'uko twabibonye muryango ushize. Hanyuma iyo atabubyaje umusaruro bukaba atari ubwe, budafite nyirabwo, ububyaje umusaruro niwe uba nyirabwo. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati liqawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, ati kubw'imvugo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Iyi hadithi, hadithi nayo ni hadithi sahihi, muri hadithi za Jabir ibn Abdillah mu gitabo cya Tirmidhi. Aravuga ati man ahya ardan mayyitatan fahiya lahu, wa wundi wese uzazura ubutaka bwapfuye buba ari ubwe. Aha ikibazo umuntu yakibaza ni gute ubutaka noneho buzurwa. أرفق رحمه الله أتي وإحياؤها عمارتها بما يتهيأ به لما يراد منها. أتي كوزورة نكوتونغانا نكوتغورة كوريو بباشا كواتيرا إيكو أمونشاكا كوبكوريرامو. Iyo umuntu atunganyije ubutaka kanabutegura ku buryo bubasha kwakira icyo bugomba, icyo busabwa gukorerwamo cyangwa se yifuza gukoreramo, icyo gihe uyu muntu ubutaka aba buhaye ubuzima. Urugero, ashobora gusanga ahantu hari umusozi muremure cyane, yarangiza akahasiza ntanyiraho, hatagiraga nyiraho, agatangira kuhasiza kugeza ubwo avanyemo ikibanza kubera ko ashaka kuhubaka. Icyo gihe ahangaha yasijije haba ari ahe, kubera ko aba yahatunganyije akanahategura bitewe n'icyo ashaka kuhakorera. Aravuga ati katahwitu alayha, nko kuba yabuzitira ubutaka, kuba umuntu yabuzitira icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko ubwo butaka ari ubwe. Naho kuza akavuga ati ubu ni ubwanjye gusa, kuva hano kugera, kuva kuri uyu musozi kugera kuri uriya ni uwanjye, ibyo gusa bikaba birahagije, ntacyo akozemo, nta n'icyo ahakoreye, ntahazitiye, ntagize gute. Ibyo ngibyo nabyo muri Islam ntabwo byemewe, ahubwo agomba kugira igikorwa ahakorera muri bya bikorwa bimenyerewe ko byitwa kuzura ubutaka kandi no kubyaza umusaruro. Mu gihe tugezemo harimo no kuba urugero umuntu ashobora kugenda akajya kuhashakira ibyangombwa byo kubaka cyangwa se by'ubutaka, nko kuba yagera ahantu agasanga hari ubutaka budafite nyirabwo kandi bwangiritse kandi butazwi naho bubarizwa, akajya kubushakira ibyangombwa by'ubutaka, akagenda akabyandikisha, yamara kubyandikisha agateza imbago, yamara guteza imbago akabigaragaza aho buhereye naho bugarukiye. Ibi ngibi nabyo bibarirwa mu muryango wo gutunganya ubutaka. Ariko uwisilamu bushishikariza ko igihe icyo gikorwa ugikoze uba ugomba koko no kubyaza umusaruro, nko kuba wajya gushaka abahi abo buhinga cyangwa se ababwubaka cyangwa se uburyo hagera ibikorwa remezo n'ibindi bitandukanye mu bikorwa bigiye kungukwa, gutanga inyungu kuri buriya butaka butari bufite inyungu n'imwe muri cya gihe nta nyirabwo bwagiraga. Rahimahullah ati rero katahwitu alayha, nko kuba umuntu yabushyira, yabukorotira akabuzitira, iyo abuzitiye akabushyiraho uruzitiro, icyo gihe buba bubaye ubwe. Aravuga ati wasawqi alma ilayha, no kuba umuntu yayobora amazi akarinda bugezaho, yaba bucukuyemo iriba, yaba asibuye cyangwa se ashyizeho imigende ituruka ahari amazi kuza kugera muri bwa butaka. Ibi ngibi kuzana amazi no kuyobora amazi akarinda agera muri buriya butaka, iyi miyoboro y'amazi ushyize muri buriya butaka biba bigaragaza ko ubuhaye ubuzima kandi bukaba bubaye ubwawe. Arakomeza aravuga ati iza aradaha lizar'in, iyo ashaka kubuhinga gushyiraho imiyoboro y'amazi izigera muri bwa butaka igihe ashaka kubuhinga. Si ukubuhinga gusa kubera amazi, ahubwo amazi ushobora no kuyahashyira, ushaka kuhashyira urugero ni nk'ibyuzi by'amafi
cyangwa ugiye guhingamo amafi cyangwa se ukavuga uti reka mpazane amazi kugira ngo amazi wenda urugero mpashyire ibibumbiro by'inka n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ibyo byose byitwa kuzura ubutaka. Niyo waba ushaka kuwuhinga, ariko ubuhinzi burya nibwo bukomeye kurusha ibindi byose n'ubworozi mu bijyanye no kubyaza umusaruro ubutaka, ariko cyane cyane ubuhinzi kubera ko ari ingirakamaro mu buryo buhise bwihuta kuri cya kiremwa muntu, kandi ubutaka buba bugomba kubyazwa umusaruro no kugirwa akamaro, cyane cyane ugomba kubugiraho akamaro abari kiremwa muntu, no kugira ngo ikiremwa muntu kibugireho akamaro cyane kurushaho nuko bujyamo ubuhinzi cyangwa se buhingwa hanyuma bukaba bufite n'amazi cyangwa se bugerwamo n'amazi. Aravuga rahimahullah, aravuga ati aw qall ahjariha wa ashjariha almani'a min algharsi wa zar' min gharsiha wa zar'iha, cyangwa se umuntu kuba yaza akarimbura amabuye, kuba yaza akarimbura amabuye cyangwa se akarimbura ibishitsi n'ibiti birimo bibuza abantu kuba bahinga buriya butaka. Urugero rishobora kuba ari ishyamba ry'inzitane nk'uko twabivuze, hanyuma iri shyamba ry'inzitane abantu bakeneye aho guhinga, uyu muntu akaza ku gice runaka cy'iryo shyamba ry'inzitane akarimbura ibiti, agatema ibiti bihari, akarimbura n'ibishyitsi byaho, agatunganya ubutaka, akabufumbira, akabutunganya, akaburimamo amasinde cyangwa se agashyiramo amaterasi y'indinganire n'ibindi nk'ibyo ngibyo mu bikorwa bikorerwa ubutaka kugira ngo byazwe umusaruro mu buhinzi. Iyo akoze ibi bikorwa, icyo gihe uyu nguyu ubutaka buba bubaye ubwe. Iyo akoze ibi ngibi, ubutaka buba bubaye ubwe mu mategeko agenga idini ya Islam, kubera ko aba ari ukoze ibikorwa bigendanye no gutunganya ahangaha kugira ngo habyazwe umusaruro. Ahangaha uwisilamu ntago ubuza ko urugero iyo ubutegetsi cyangwa se ubuyobozi buvuze buti ubutaka bwose budafite nyirabwo ni ubwa leta, ahangaha iyo bubaye ubwa leta, kubera ko ubu butaka kuba ubwa leta ntabwo bisobanuye kuba ari ubw'umuyobozi runaka muri leta, ahubwo bisobanuye ko ari ubutaka bwa rusange bw'abatuye agace bose muri rusange, bose bagiye kubyazamo inyungu cyangwa se inyungu zizavamo bose zizabagarukaho. Zishobora kuba ari inyungu zifatika uwo mwanya nko kuba bavuga bati ubutaka ni ubwa leta, abaturage mujyemo muhinge hanyuma musarure mucuruze mutere imbere n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ashobora no kuvuga bati ubutaka ni ubwa leta buzashyirwamo ibikorwa remezo bya leta, cyangwa se ubutaka ni ubwa leta, leta ikabwibikira ikanabucunga kugira ngo butangizwa, cyangwa se niba ari nk'amashyamba adatemwa bikazagira ingaruka kubera ibura ry'amashyamba, imvura zikagabanyuka n'ibindi nk'ibyo ngibyo mu bibazo bituruka ku ibura cyangwa se ku itemwa ry'amashyamba no kwicika ry'amashyamba. Icyo gihe iyo bimeze bityo, ubuyobozi bwashyizeho uwo murongo, ubu butaka buva muri bwa butaka budafite nyirabwo, kuko wa bwabonye nyirabwo ariwe butegetsi, ari nawe ubuyobozi, ari nawe leta. Icyo gihe ubu ntago bushyirwa mu muryango ubutaka budafite nyirabwo. Ariko hari ubutaka bwinshi kuri iyi si no mu bihugu bitandukanye, by'umwihariko mu bihugu bigari haba harimo ubutaka bwinshi cyane budafitwe na leta, budafitwe n'umuturage uwo ari we wese, bukaba buri aho ngaho nta muntu n'umwe ushobora kuwubyaza umusaruro. Uwaza wese ashoboye kuwubyaza umusaruro icyo gihe aba ari nyirabwo, gusa ni ngombwa ko agomba kugendera no ku yandi mategeko agenga imibereho n'imibanire y'ibihugu n'abanyabihugu kugira ngo byuzuzanye byose bivemo umusaruro wuzuye. Urugero nko kuba urugero ushobora kuza mu gihugu utari umunyagihugu, ukaba wavuza ukavuga uti ishyamba ngiye kuritunganya ribe iryanjye utari umunyagihugu, kandi igihugu kitemera ko icyo gikorwa ushobora kugikora utari umunyagihugu, icyo gihe ntabwo biba byemewe, ugomba kubanza kuba umunyagihugu kugira ngo ubashe kubyaza umusaruro. Cyangwa se ukaza muri wa muryango twabanjije ukwatisha, ukaza ukavuga uti igihugu cyangwa se ubutaka ngiye kubukoresha bubyaze umusaruro mu gihe runaka, bishobora kuba nta n'igihe bifite, hanyuma wa musaruro ubyazamo ukajya uwugabana n'igihugu cyangwa se n'abenegihugu, ariko ntabwo byemewe ko utwara wose keretse babikwemereye, ntabwo byemewe ko utwara wose keretse babikwemereye. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati wa in hafara fiha bi'ran, noneho uyu muntu aramutse muri ubu butaka aje n'ahantu hari hari amapfa hari hatari amazi, akaza akahacukura iriba, fa wasara ila alma, akagera ku mazi. Gucukura iriba muri Islam bihabwa agaciro iyo umuntu yageze ku mazi, naho iyo utageze ku mazi ntago ryitwa iriba, ryitwa umwobo. Ibyo byitwa umwobo, ntago byitwa iriba.
naho iyo umuntu acukuye akagera ku mazi, ahangaha amazi si ngombwa ko agomba kuba ari amazi meza, ya yandi akwiye gukoreshwa. Ushobora kugera ku mazi ariko akaba ari amazi y'amashyuza cyangwa se amazi afite andi magaze adashobora gukoreshwa. Icyo gihe ayo ngayo nayo yitwa amazi. Igikorwa wakoze cyageze ku ntego nubwo umusaruro wavuyemo atari wa wundi. Icyo gihe uyu nguyu nawe byitwa ko yacukuye iriba aramutse ageze ku mazi, kabone nubwo yaba ari amazi adashobora gukoreshwa nk'amazi arimo amagaze cyangwa se amazi y'urwunyunyu cyane n'ibindi nk'ibyo ngibyo, muri ya mazi adakoreshwa cyangwa se abantu badashobora gukenera. Umwanditsi rahimahullah ati rero aramutse acukuyemo iriba akagera ku mazi maraka harimahu, icyo gihe inkombe cyangwa se inkengero ziriba zibarize. Inkengero ziriba zibarize iyo umuntu aje agacukura iriba akagera ku mazi. Yagambiriye ufata ubutaka bunini agacukura iriba kugira ngo ya mazi ayakoreshe muri bwa butaka bunini, ubwo yafashe bwose bubarubwe niba nta nyirabwo bwari bufite kandi bwari bwarapfuye. Ariko aramutse aje we ashaka gucukura iriba gusa, urugero kugira ngo inyamaswa ziraho zizajye zibona aho zinywa amazi, cyangwa se kugira ngo abantu bajye baza kuvoma aho ngaho, uwo icyo yagambiriye niriba gusa ntago ari ubutaka burikikije. Icyo gihe umwanditsi rahimahullah aravuga ngo maraka harimahu, uyu muntu aba afite inkombe ziririba cyangwa se inkengero ziriba zose ziba arize. Izi nkengero ziriba zingana gute muri Islam? Aravuga ngo wa huwa khamsuna zira'an min kulli janibin, ni intambwe ni ziraa, ziraa ni intambwe y'uburebure bwo kuva ku nkokora kugera ku mutwe w'intoki. Izi ziraa 50 ziba arize, ziraa 50 cyangwa se uburebure bw'izo ziraa 50 zishobora kugera kuri metero 35, hagati ya 35 na 40 kuri buri ruhande, izo ngizo ziba arize. Bityo umuzenguruko w'uruziga rufite ubuso cyangwa se uburebure kuri buri ruhande bwa metero hagati ya 35 na 40, ibyo byose ubwo butaka bwose buri aho ngaho uba ari ubwe, kubera ko ari izo nkombe ziriba. Izo ngizo nizo ziba inkombe ziriba muri rya riba, kuri rya riba umwanditsi rahimahullah avuga ati inkana ta'adiyan, iyo ari riba ritangijwe bundi bushya ritigeze rihaba. Iyo ari riba ritagijwe bundi bushya ritigeze rihaba, icyo gihe ubwo buso bungana gutyo n'ubwo butaka buri aho ngaho kuri izo nkombe z'iryo riba biba ari ibye. Aha ni mu gihe kera bacukuraga, iyo bacukuraga iriba bacukuraga umwobo bakawumanura kugeza igihe bageze ku mazi. Muri iki gihe abantu bacukuza amamashini nabyo ntacyo bitwaye, ko iyo acukurije imashini muri bwa butaka bumeze kwa kundi twavuze budafite nyirabwo kandi bwapfuye, icyo gihe nawe ahabwa ahangana nk'aho ngaho nko nk'inkombe ziriba rye yacukuje mu gihe rya riba ritigeze riba aho ngaho. Aravuga ati wa harimul bi'r albadi 25 zira'an, naho iyo ari riba ryari ahantu ariko rikaza kuzimira cyangwa se rikaza gupfa akaza kurisibura, iyo asibuye iriba ryigeze kubaho, uyu nguyu afata 25, ubigereranyije bishobora kuba biri hagati ya metero 17 n'igice na metero 20 kuri buri ruhande, hagati ya metero 17 na metero 20 kuri buri ruhande, arizo 25 ziraa ashobora gufata aho ngaho muri ubwo buryo cyangwa se muri ibyo bice cyangwa se muri izo nkombe z'iryo riba. Iki gikorwa cyo gucukura iriba nacyo ni igikorwa mu bikorwa bigaragaza ko umuntu ahaye ubuzima ubutaka bwarapfuye cyangwa se butagiraga nyirabwo. Umwanditsi rahimahullah aravuze ngo avuze iri riba ahahoze iriba hagapfa rigapfa, iyo iriba ryahoze ahantu rikaza gupfa rigasibama, iryo ngiryo rero rimeze nk'aho aho hantu haba hameze nk'aho hapfuye. Urugero ubutaka mu gace runaka cyangwa se ahantu hari umudugudu abantu bigeze kuhatura, bamaze kuhatura wenda urugero baza kugira ibiza cyangwa se haza kubaza guterwa n'inyamaswa
cyangwa se haza kuba amapfa n'ibindi baza kuhimuka, ariko hari riba mu gihe bari bahatuye, niyo amariba nk'ayo ngayo umuntu ashobora kuza agasanga ahantu nka mbere y'imyaka 50 hari riba, cyangwa se mbere y'imyaka 100 cyangwa se 100 ngayo hahoze iriba, akongera akarisibura, uyu nguyu niwe ufata ahangana gutyo. Naho iyo ari riba rishyashya ahantu hatigeze haturwa n'ikiremwa muntu, nta ni riba ryigeze rihaba, uyu nguyu akahafata ibyo ngibyo bimuha ahangana na bya bindi twavuze ngo ni dira 50 muri bwa butaka bwose bukikije rya riba. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yakomeza kuduha ubuzima bwiza, kandi akaduha no gukora nta wundi twereka usibye we, kandi akaduha no kugera ku ntego no kugirirwa akamaro, n'ibingibi bikaba impamvu yo gukwirakwiza ubumenyi shingiro bw'idini ya Islam, by'umwihariko mu mategeko agenga ubuzima bwa buri munsi. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yatwakira ibikorwa byacu, kandi akaduha ibyiza hano ku isi n'ejo ku munsi imperuka. Wa akhiri dawana alhamdulillahi rabbil alamin, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.